Oya reba. Tu winkoraho. Reba ariko reba nyashi nyashi. Wabuzira ndirimbe vuga nyashi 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 nyashi. Man. Please, sibyo ndakwinginze. Njewe amakosa sindayirengera. Sibyo ndagupfukamiye mbabarira. Narazengurutse numva nta no. Ariko ndashaka ko ugaruka mu rugo. Harani wawe. Ntabwo nzongera kubita ko ari iwanjye, ni wawe. Ni mu rugo rwawe, please. Wa mimita yanjye nakwambitse. Utazongera kuza kuntera iseseme. Uri kumva? Uri kumva? Utazongera kuza kubonera iseseme. Come on. Kagira icyo uvuga ku kiganiro uba wabonye kuko mutanga ni inama kandi benshi barazikurikiza uyu munsi turi kumwe so I'm good kabisa ndashimye mwana urakena none ibisanzwe muri iminsi kuri kumicyo cyane ni ndiri kukwita ni iminsi iminsi urabona ko nkeye sibyo urabona rwose bizgaho rwose urabona ko nabaye agasure ka kanyarwanda rwose kameze neza Nirabona rwose ko nsa n'amazi y'itike kabisa sibyo nawe ni ibintu birebera muri rusange ndabasuhuza cyane murakoze cyane meze uteze meze neza nawe urakomeje witonze cyane uyu munsi iyo bishatse uritonda wabishaka ukaguruka byagenze bite nuko uri kumwe n'umu ex nangara umu ex niki umugabo Hari wagize ni ibiki ni ikinyarwanda ni igifaransa ni igiswahili ni icyongereza ni iki wabishyira mu kirimi ushaka ko wabyumva kose ariko birumvikana none ni musobanurire ngiye nize makenya rwose umuntu mwakundanaga mugatandukana ubuse nakundanye nande kuki uvuze ngo ndumwegisiwe none se n'ubwa mbere mubonye ugiye n'uko kumbwira ntabwo umuzi se cya uyu nguyu cyonzi ahari ukumva se hari amazi ishura ko yarahinduye inkomba ariko sinzi impamvu uvuze ngo n'umu ex siwe sibyo narakundanye nyine cha rukundo rwanje niyo ngo yiwapi kabisa ntabwo ndibuka nta nubwo ndoze kubera iki aho kayo waretse nese ushingiye ku kinyo uvuga ngo ko mfite amakuru ibintu byose ko nzi ko neza ko wowe aho urutishimye kusibite bya rwampaye amahoro kuko nsakurize wamaya amahoro kayakunsakuriza ntago ampambirije ibintu ku karubanda oya ampambirize ibintu ku karubanda ntago wewe waruye ntago waruhanye none se no gusemba baze ntago bikunda nimba nitaweho nimba ndi kumicyo nimba ndyoshye rwose mfite akabiri kameze gutya nimba ubona rwose oya tuza nyene butuje nyine kangubwire w'inkoza izo njaba ariko butuje waritse se nkakubwira akuri kungurisa ko na kongikire ku mutima wanje urukumva se ko ntabushuye mfite urukumva se ko nge mfite abamagije mu iminsi bari kunkunda bari kwitaho ufite ikibazo wewe niyo ucunge neza sibyo niwe ucunge neza ucunge izamuri yawe neza sibyo wirinde kurengera kandi nurengera nditabaza bagukunda kandi nge kandi kiki se ndi kiki nge kiki waretse nkakubwira why not nge kiki nge kiki amakuru amfitiye okay naguteza amatwi mbiye abufitiye ngo amakuru atari hivunda
Gira. Gira nyendi kukumva. Ko nzi ko barabantu ko utabakeneye. Ntago wavuze ngo banciye amafiliyeri ngo bambara nyakabuno ngo ngende na pampa. Ntago wabibwiye rubanda. Ko wabivuze ni ngaho twarabanye. Twarabanye twaranakunda. Ngora byivugira. Twarabanye twaranakunda. Urabyivugaye. Ndabyemera cyane. So wabyivugiye. Ariko agasuzuguro. Basi reka nkubwire. Tuzi ariko. Ese wese nkakubwira wateza amatwi nkakubwira. Vuga utankoraho. Okay, nta. Aho gushyemo distance. Nta kibazo. Nimbuzi ko corona byabaga bimeze. Nta kibazo. Nta kibazo. Muri corona nta muntu wegeranaga nundi. Ego. Kugeza ubu ngubu ngiri kumanda rero. Nta kibazo dushaka byose bivuge. Jyewe ndashaka kukizuka. Yamapangi ngo nakuvuga amagambo sinya keneye. Ntago nyashaka rero. Igisigaye nuko umunwanyi. Wakumvisha ibyo. Oya amavina teye urayibuka. Ari kunyumvisha ikinazi. Amavina teye urayibuka. Amarira narize urayibuka. Ntago wamambirije hajya mu cyaro. Ntago amazi kumva ibyo nshaka kubwira. Ngaho niba ikarisi mwa ukanwa kawe ndakumva. Yigira atakubwira amagambo mbari nawe. Ikora iki? Ni ikarisi mwa ukanwa ke numve. Ariko atankoraho njyewe. Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Ndaziriki seka. Icyazira nuko yantegera ubanda. Akanyirukana twabanaga. Sibyo? Akankubita imamiro. Oya, akankubita imamiro, akankubita ibyiko, urumva? Akankunjugunye bikombe ndetse kanjye. Sibyo bazi nako bibaho se. No gusema bazi ko bibaho. Sawa umuntu usaba imbabazi abanagaragara. Ngaho zisaba. Go ahead. Go ahead. Kuraje kandi. Ikintu nshaka ni kimwe. Sibyo? Kandi umbabare unyumve. Umuntu kwakundanye kandi nyikunda kandi nakundanye nawe se rya rundi wewe buretse se banze wumve uca mwijabo ko wibagirwa vuba se nkuko nawe wanyibagiye uriya munsi kaniza rubanda hariya amakosa yose ndayemera pe ibyo wagiye unkorora byibuka nari nafushye munsi nta mugore ufuha mugore arafuha none buretse nawe utaca mwijambo Tu as compris, Kayo. Please, Sibjo, the Queen Jinze. There were a macosses in the year. Sibjo, the group came here, Barbarira. Narazin would say no van her, no. I couldn't shake a call, Garuka Morok. Had a new way? I want to get a cocky wange, new way, Nimugurguaway, please. Wamimeta yanjye nakwambitse ko mu byo nifuje naguhaye hari ibyo wafashe bugwatu kabigumana imita nta kibazo iri mu rugo hari yayisubize iri mu rugo iri mu rugo nasize mu rugo subiramo numve ibintu mbwiye ntago mbyumvise neza ndakubwiye wambabarira ibyo nakoze byose ndabizi ko nakoze amakosa narazengurutse hose nsanga wapi ariko no nyura wambabarira ukagaruka mu rugo rwawe akwiyamye utazongera kuza kuntera iseseme uri kumva utazongera kuza kubonera iseseme uzi ko atumye numva n'iseseme muri njyewe nguvuga ngo urankatiye umuntu aratinyukaga agafukama ako nta nibyo nabigeze mbona ongera ufukama ariko koko nimbuje gusaba imbabazi ongera ufukama noneho nziguhe mbona kuko byakubabaje ko nkuko nawe wambabaje nyine oya fuka oya uretse twumvikane na burya yafukamye se buriya ra naso napfukama sinapfukamye warabonye mpagaze wa mugani nabyo nabonye subiramo umva nkubyire oya Icara ngaho kwanza icara va kuyonebe icara hasi
Oh, yicara hasi. Yicara hasi. Kubera iki? Yicara hasi. Yicara hasi. Kubera iki? Yicara hasi. Kubera iki? Yicara hasi. Kubera iki? Yicara hasi. Kubera iki? Nuguhatiriza se? Mureke. Ese. Usaba imbabazi nawe urazitanga cyangwa Umva niyo afuka makumisumari. Amarasa akava. Ikakwinjira neza mu nyama mu mitsi ndetse no mu magufa. Mbese ikagira no mu kabuno kawe nta n'ubwo naguha imbabazi. Nese kuki? Ese ubundi mpi ibitambo byawe ndebe mpi ibyo bitambo. Ibitambo ni ibitambo biri busimbure uri kumva se? Biri bunyibagize agahinda wanteye n'amarira wanteye. Ubwo ni ikiguzi. Urashaka ko nkujyana hehe? Ni ikiguzi uri kwaka. Ni? Nikiguzi. Nikiye sebere. Urakimase? Nikihe nyine ushaka. Uramingura ni buzima bwawe se? Abwo buzima bwe gutese. Uya ngo ufate unyice se basi kugira ngo ngo ubuzima bwanje. Cyangwa ushaka ko musoka? Ntago nabona amagambo nabivugamwo. Nta nubwo nagira icyo ndenza. Sibyo. Kuki mina kubwiza ukuri wanyu kwabara? Kubyerekiranye nubwo ryi bw'uyu mukoka. Ariko ariko gusaba imbabazi yemeye ngo namakosa. Ako se ayo makosa wemeye ni bwoko kinyine. Yabwira abantu bayumve. Ako ukibintu ku ruhande sibyo. Izo soni uri kuzana hano ni bwoko ki. Yewe se umoya umunsi ngushimuta nkoreka ko ngukunda ko nagupropose ndetse nkarifuka mwa kwandika ni meta. Ukamfata nabi nagiye kwitemberera. Ntago waje umbwira ngo warakaye ngo wafashe umwanzuro. Sibyo ukanyiciza hasi ndi umuntu w'umugabo. Kaza gihoro n'igika gutegera buri munsi ngufurira buri munsi. Inshuro nakwitayo ni inshuro nyinshi cyane. Ntanaba. Njubu tuvugana. Fite abanyitayeho bari kunogereza rwose bari kunkubitira rwose bari gukanoza rwose bakanshimisha ku rwego rwo hejuru kandi ngira ngo ibyo bintu biveho agusange none kwanyirataga umbwira ngo ntago naburu gusimbura we ngo ntago naburu gusimbura ngo we akuribuka uburyo wabimbwiraga ngo ntago naburu gusimbura ngo we ngo genda simba nimbumba nahindutse ntagushaka kuba ukumva ko umuntu aba yahindutse kuki ukomeza ku bintu bimwe ako wekuntu ni debe ni umuntu ni debe kabisa burya ubugoryo ufite urikumva giye nabyita ubugoryo ubu aragiye aratambaza urikumva se ari ibyo akazajya za gusambanira bya bikiri 2300 agarutse kwa satani kayuse none oya buretse nabi Mvuze nabi. Mvuze nabi. Nuko nzi ko wabuze abantu muhuza, nuko wabuze abagushimisha. Mvuze nabi. Nuko wabuze mubana. Mvuze nabi. Ukabona ndyoshye ukabona. Ibiceri. Amakuru rega nanjye narayakuruye. Ibiceri 300. Nicyo kibijumbo kibirahe kirimo. Habe. Shavuze nabi aho. Kugira baravuga ngo amenye naguseka ra yawe. Hagataho ngaho rero. Ese uribuka unyikoreza sha imbaburu kanyikoreza n'amasafuri yurabyibuka ariko kiragise bona wa wakigura kana gahinda waneje ariko bise niba biteye nakoze iki ibyo akoze warabizi wafashe waramfashe ubona njya amanyege yo no wagiye hariya hibyo kubaza iki umva nkubyire rero ufata umwanzuro akakanya nkuko wibagiwe ibere rya nyoko nanjye unyibagiwe ntambabazi ndi buguhe kireka isi nicurama Habone yahindukiye. Wewe waryibagiwe. Mese wowe uri kunkatira cyo ndi kugusaba. Ngibagirwa isikirizwe. Ko ndi gusaba imbabazi rikumva ko ndi Ntaga abantu basaba imbabazi, Bazaka muri ubu buryo. Turumvikana. Ahubwo ari watinze barimo no kunukira. Batinze. Nawe urasebanye nawe wewe uramuza n'ingegera uramuza n'abantu babuze ico bimarira wewe reka nkubyire wa munyamukuru wenge muramwisabira rwose muziga kuntu yariza amarira mbwira ngo waje kubona mama keza ngagusaba ko mukundana ngo yumva kandi ngo nubwo akwirukanye ngo karakanyafu yagukubitaga ngo kugira ngo agu ngo nyine ngo nguhane ngo ntabwo yakwanze burundu
wambwira ngo ashaka kuko muzongera mukaganira akagusaba imbabazi ambwiye ko ari kugusaba imbabazi ndavuga nti uriya mutindi yo kavuna umuheto kumva yo kagenda umwirireho wowe urazo ntiseme nguje kunda taho kabuno kawe ko anyirukanye uvuga ngo barakamenaguye ngo barakaroboye ngo ngumyeyo ngo bara ngo bara ngo ngo banci amafiriyeri kumenye koko reka nkubwire sibyo ngo amazi ngo arashuha ngo nago ajya yibagirwa ngo babo wambe komeza va uri no kunukira akira genda toka Ura shaka kumwara umwanya wanje w'ubusa unesha igihe niko ye washizwe wabuza amakuru yanjye nibagirwa n'undi munsi n'uzungiye kunekereza go out my life simukene toka bimbabazi wakamarine birimo bya gusambanira biri abikeri densa wajya gusambanira wambwiye ko utankeneye se birakureba ngengezweho ubutuvugana ariko reba oya reba osambanira reba ibingi oya reba tu winkoraho Reba ariko reba nyashi waba uzirandira imbivuga nyashi man buri buruko umvise iriandirimbo uzaje uhita unyibuka kumva ko ngaragupfukamira imbesiro dokamenge nkingi oyas uri kwicuza se uri kwicuza ibyo wakoze ubundi umuhanga w'umunyabwenge ntakajya yicuza ibyo wakoze ahubwo arasenga cyane akavuga ati man uzamfashe ngere ku cyo nshaka Toka, hush, gend, hush, komis. Gend. Na ngushaka mvira mu buzima. Ya gusambanira biri abikeri 200 bajya baguha. Ntuzongere no kungendaho. Genda bakwirukane nahuba ninge wakwishyurira inzu turumvikana. Ninge wakwambikaga nibyo ujyamaho nzaza mbifate. Komeza rero ubuzima bwawe singushaka. Ako ubonye ndyoshye meze neza ubona bend over kabiri kari kugira gutya kigutse mase dokamenge wagiye umanzu gakora isuku kana prosa n'umukanwa kwa imbere yuko uhangana nanjye bare babanze barebe ibya akuzi kwamenyo uziko amenya guseka ara yawe ikira wakicucuwe ndanakwijyana mbese dokamenge ariko nkururize bahite bagutambikana dore ko wabuze n'abagupfubura dore wapfubye aho ngendeye toka genda niyo wankuza izo nzara zawe uri gushaka kunkurura mushaka iki to iyi boro ntayo wabona iyi boro ntayo wabona izi izagaruka iyo nyine nayo mama gaye kwali gusaba imbabazi ngegera wibagirwe Unyibagirwe nawe wibagirwe none se kwishaka iki uzicushaka kiki uzohagaruka wagiye ugatanga ukabona ukawe bakakamena akawe ko nakigashaka mpagaruka iki gende kugusaba imbabazi ntago ndi kugusaba imbabazi za perezi wewe ntago umva reka uri kunsekera ntukanyine kumubyima akabona ukawe singashaka kajyane komeza ntonje no ngarukangana ntago kubita ako gahanga kawe nka kamena icere kayicara utongera kungarukira mu maso iri yanshinzi ntonje no kuyibyira ngo izihabe yamureke ntagaruka kuko nawe yarakaye ngo amwise ngo wavuze ko asamba ndi bice iri yanisibika isambanira ibice 200,300 aho ngendeye baramupfubije rwumva yanyirase hanyirukana mbira ngo akabuno ngo barakamenye ngo banciye amafiriyeri ngo bampanuye ngo mwoyo ngo bamenye amagufa ngo n'imitsi barayiturikije none ngo aho ngiye hose ngo sigane nambara pamba ngo bikagenda bivuga ngo pka biramureba se akabuno nakanje my friend do you understand akabuno nakanje do you know me utazongera kugaruka mu buzima bwanjye aho ndi mbayeho neza ndakwiyamye komeza ukomeza ubuzima bwawe ige ndakurambiwe genda bagupfubye bongere bakupfubye bakugira ikibatsi bakurongore mu kanwa n'umuzuru sibyo abashe kuzajya avuga amagambo menshi agira ibyo avuga sibyo yagenzwa no kunsebya gusa ugenda unsebya nkandi ariko aravuze ngo uzisubizayo uriya ngiye arangiye namugarukaho kare agasibika ngiye nakagurukaho kare akabuno kagashaje nk'inkono y'itabi arabona ngiye namusubira uriya fite domba wanjye arahari nzamutegereza nanajya no kwa Saduna byanze nanajya no kwa Saduna ukanyihera nubwo yabyibushye nkabona rwose ibizi bisigaye bimujyamo nkuri ku Imana
ako wampaye muri ukagenda wankunze se bajya bavuga ngo aho babagigimbwa ntago zijya zihatangwa hano aho ahari inyama ahari inyama ntago hajya haburimbwa n'isazi urumva ziratumuka abantu zikutuma duma fo ubu kubwanje ige ninsibika nisazi ni sadunda yigendera urumva ni puberi urumva indi base cyangwa yigendera ndabona wasaze uje guhangana nange uje kunsaba urukundo wakwisubiye nese niko gahato kanje ubundi niko gahato kawe ahubwo wewe genda bongere bagupfubure mu kanwa neza ubashe kuvuga amagambo menshi ubu uri kuvuga make kandi ngiye mvuga make sibyo kuva kera mwahoze mungendaho niyande nayimereze ese ko atayinyatse bamusenyirukana abanyamakuru ko bari bahari ko na keza yari ahari nise byari birimo none se narakwibye ko nasohoye buri kimwe cyose rubandireba noneho niba uyikeneye reba ariko reba ukuntu ndyoshye yaje avuga ngo rwose ngo ndabona umeze neza ngo bamaze iminsi bakwitaho none se ntaryoshye nyine kubera iki wampaye ibintu byawe ubundi uzi kunyirukanye nta kintu ugira uryama mu matora irimo imeri n'imbaraga sa turumvikana ntabwo nakubwiye ko yanyimye intuze kuvureri yanjye akanyima na matora ya byanjye hari ibyo yaramanitse hejuru ku mabati urumva narabyanze ariko biriya simbikeneye nagumana umwanda simbikeneye nagende batobora akabuno ke akanjye bakariki akanjye nzakagumana niba gatobora nzambara pampa nzigendane apana kuhoro ngendaho ndenze n'umuhanda kuko njyewe ngendi na zahabu uri kaburimba wawe kuva kera mu mungendaho mungirisha ese ubundi uzamfira ugeze ryari wadagewe wansibika we uzanye na ugeze ryari uzi kumeze nk'andirimbo yavuga ngo satani uzanye ndaho ugeze ryari none nawe utangiye kungendaho jana kuri kw'imana iriya ndirimbo hagiye urayizima ngo ugiye kumera nk'aya ndirimbo yitwa satani kanyo kuzange ndahugeze ryari ndakwiyamye nawe umveho kanyo ko uzatugenda ugeze ryari mabya yaso satani we wa musenzi reka nkubonuze oya bibaho kwitirirwa izina ry'indirimbo ariko mugiranije n'iriya ndirimbo buriya nawe ni satani wagenda wa mwanda we ugenda ugirana ubushuhe n'insibika ngenzi zawe ntabwo nkeneye sinshaka kunagaruka urabona akanwa kariya gasa nabi kategeka karaba kanuka umuhanda wose njye namwitagaho mbere oya nari mfite mana dufaranga nubwo yarwaye sida yenda kumwica ariko namwitayeho ayo yakana iki ko yendaga kumwica yazanye uruheriheri none wari ku kinini rwose ameze neza sha nabanye nawe nirinda nambara pridas ntaho yahurira nanjye rero it's up to you njyewe cha ni njyewe wabonye ndi kugona se ndi guhiritira nk'ishajyashaje yapfuye igenda gupfa reba ukuntu yananutse yashizemo abantu bamukurikirana cya gihe arwaye arembye ukundaga neza buri zuba yavuze ngo amazi arashobora ngo ntago agiye bagirwa ngo nsubira muri kariya koboke njyewe satani kayusi baramubeshya aziyaperereze azisuzuma nikoreshe n'inama ntawe muriye niryangegeraza ubu ndaryoshye meze neza dumba wo muri amerika anyorereza ibikeri dore yanguriye n'utuntu twose yanguriye agaperike yanguriye agakanzu keza yanguriye za mayami ndetse angurira ndetse niwe ukomeza neza niwe muntu unyitayeho uri kumva hari batirekana n'izo ngegera ziza zigupfobya zigutesha agaciro ubana na yigendeye urumva ko abandi bakwita ubana na yigendeye rega burya gupfa k'umugore si ibya none byahoze kuva kera ndatambuka akanshyiraho ikiziriko nkene ngo nyura hango cyangwa cya none se abagira ngo njyewe mfungwe mu nzu nk'imfungwa ngiye ndigereza ubona ko ari wowe ugutegeka none ibyo akari agasuzugo niko nakeneye rero ndanamwiyamye hanyuma ubu utubwiye ko utazongera gusubira na yige bibaho nakubwiye ngo kireke isi nicurama igahindukira isi ni icurama
dore ko namwe abanyamakuru mujya mwunga abantu sibyo ariko bizabagora kabisa kuyonje ni yunge nurijya ewan bizabagora kabisa ku rwego rwo hejuru mwapfuye iki cyumvikana oya oya reka nkugize ko sibyo man iyo nibutse uretse cyako ra kuntu yaguhambirije ubwo ngo man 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 urabyibuka urabyibuka kwere uburyo yampambirije amatora kumanywa ihanga akanyikoreza amasafuriya akanyikoreza ibikombe ibyiko utumamiyo rwumva akanyikoreza imbabura ndetse ishushe man agahora ntekesha za muvero nkaho wagira ngo ndifungwa kara gasuzuguro ku bantu bubatse bazaje banakinda rwose mbagire ni inama muzaje mufata abo mwashakanye neza kuko nufata umuntu nabi washatse azagucika kana zitabgaho nundi waho uzibye akari ufite ubuzima bwe wenyene kandi rwose muri besha cyane ndababwiza ukuri kuba ndu mutinganyi kuba mandongora ibyo ntibibareba ntawe ntirakabuno ahubwo nzakamenagura n'abazaza bansanga aho kandi eh harya ngo ratero kanaterwa muri iyi minsi rwose nafashe umwanzuro kuba ndi gutera nkanaterwa uri kumva eh kubera ko hari abantu bavuze ko bashaka kuba barakoroze ushaka kuba uburozi barakoroze bakaguhumanya nyine kugira ngo usare cyangwa ukaba warasaze nyine ugasarira muri ibyo bintu ibyo birabugaye iki inde gensara kabakoroze nyine kuba kuko harantu benshi bandoze iki hari abantu bambiye ko atari ko ngo wari umeze mbere ngo wari umusore muzima rwose wambara amapantaro nta kibazo ufite kera ariko ngo bakika ko bashaka kuba barakoroze nyine ibyo bintu kumutinganya nyine kubikoze ngo ntago ari ko wavutse umeze ngo hari abakuzi ahubwo bashaka kuba barakoroze abo babivuga bazaze bansengere cyangwa bazaze bankize urikumva abo ngo bavuga nge navuga ko babuze ico bimarira kubera ko nge ndi muzima ndiyize sibyo ubundi se niyo bandoga urikumva hari support nigeze mbasaba yo kugira ngo nge ngomvugwe nayo niba barondoze nkaba narasaze muzayifata uko muyibona biterwa n'igihari ku bwanje nzi ko ndi muzima kandi nabwo nimba mwiyumvisha ko mwandoze ubwo nyine nimwe bw'inyene mwandoze ariko ku bwanje ndi muzima nge nta kibazo mfite ku bwa uri muzima mu mutwe wumva bino bintu ndi proud yabyo man harabavuga ngo ufite ikibazo ngo mu mutwe ngo ikibazo gifite abo ngo babivuga ahubwo mwebwe muri kundeba nimwe mufite ikibazo mu mutwe kuko muhora mumvuga nabi buri muntu wese amenye ibye ku kibo ariko muba mureba umuntu uzakunda umuntu ariko yateye imbere se uzakunda ukuntu uzakunda umuntu se ariko ari mwiza gusa ntabwo wamukunda mu bibi ubundi ni nababwize n'ukuri umuntu utaragukunze ukenye unakize anagukunze yaba ari kukuryarya ntarukundo yaba gufitiye niyo mpamvu rero ntari kubinginga kubwo ubutinganyi bwanje kuba bancu mitaka buno kuba abantu bora rwose banjara nciye amafriyeri kuba rwose banyanyagiza amazi rwose ntacu bitwaye ava muri nge ntagava muri mwebwe barongora muzura barongora mu gutwi barongora mu kabuno barongora hehe hari ho hose mwe ntibibareba ndababwiza ukuri ariko isoni zigira abatwa nge ntago ndu umutwa kandi ntasoni ngira isoni zikise mu bakobwa mu bantu ugira b'inshuti harimo abahungu cyangwa n'abakobwa b'inshuti zawe cyangwa n'abantu so abeshi abeshi nifuza n'abahungu nibo bantu b'inshuti zawe apana bakuvuga ngo mukundana cyangwa mugira ibiki nyina abantu b'inshuti burimo nuko uko bayeho agira inshuti ze bashaka gusangira bashobora kuganira mushobora inshuti oya hari abahungu tuba tucumitana mu buzima busanzwe twishimishanya mu buzima busanzwe aso hari n'abahungu tuba twenjoye ingana bisanzwe nk'inshuti zisanzwe sibyo hari n'abakobwa b'inshuti bisanzwe sibyo bamwe twita ngo hari n'abo twita utumanzi n'uduhungu tw'utunyarwanda arikumva n'udusugi ariko tuvugana ngiye urabona ko nongeye kubimanzi nongeye kuba n'agasugi urikumva ndateganya kuva mu burumbuke mw'iminsi nkava mu kibada rwose bakantera nenzi ko tugiye gusoza ibintu utabivuze oya rwose ntago nareka kubivuga kuko biba bindimo sibyo ndanabikunda cyane ibi cyukunda cyane kuba najya mu kibada nkakivamwo bakankura kuza bakantera inda ega nanjye mba nifuza kubyara kana mani akaca hese ukamutwita ukaza mu byaraciye umwe akaca abandi bace nese abana abandi bace se nese wowe ujya kuvuka nyuze aho nanyuze nta aho ba aho bante aho bante inda aho banyujije batera inda aho yanyuze ni naho umwana nawe azanyura na nkuko namwe iyo mugiye kuryamana n'abagore n'abagabo mujya gutera akabariro aho igitsina cyanyu kinyura ni naho n'umwana anyura natwe ni nanjye niho niho umwana azanyura mukabuno none se wazi ngo ni ayiwe
ndakubwiza ukuri. Oya nge ndagira ngo tubivuge tubisesengure neza birangire. Dusige dusashe inzobe. Nta wundi muntu uzonya no kungendaho. Kugeza uyu munsi rero mama keza bimeze bite. Uriya we ntukamuvugiye kuko ngiye we ntago njya mbasha gukundana n'abakore basaze. Keza mu kiganiro twigeze kugirana bavuze ko ngo. Ako ba mama keza uje uvuga. Mama nkanje nyumba. Mama uwa mama twigeze kuganira. Tumuganira iki nyene? Wowe. Mama ganiriye ko kubwira ngo ko gukunduka nawe kumva. Aba mama nkabari abapapa abapapagazi ntago mba bakeneye ba sibyo. Ntago umupfa. Oh ya kare. Oya pfuzi kandi umugabo we yapfuye. Ntago mbizi rero abantu bari nkabari abagumiwe. Simba nkeneye kubumva kuko ngiyewe sindyamana n'abagore njyamana n'abagabo bagenzi banje yanyibeshe urukundo rwanje urukundo rwanje ntarwo yamona kandi azasubiza amerwe hehe hehe aha na uba wagose hanyuma urumva igese umukeneye mama keza byo ntibishoboka ubu ngendi kuri ubu ndi kuri top rwose ubu tuvugana ubu ngubu ndi hari abandi gutera mu nzozi tutabasha guhuza neza munzozi eh yarabo ndi gutera munzozi ariko ubu ngubu ndi kwicuruza ubu tuvugana ngiye we rikumva ndi kwisoko sibyo ndi kwisoko rwose sivuze ko ari kwicuruza ubu ri kurangaye ko babwe ige ngo oya kwicuruza mvuga ntago ari kwicuruza mu mafaranga oya bandi watedi ku musore ukeneye guhura nundi uri bukubitire neza sibyo ushobora guhuzwa n'urukundo yanyishye bina namwishimiye sibyo rwose nkamwakuye rwose aka kamera rwose kanje amafiliere bigashoboka sibyo nta kiguzi rwose ariko bitavuze ko urikumva uje uri nyakatsi nkabona uri kibasi mane nta kabuno kanje naguha wapi eh ndajonjora ubuse wiye ugiye muri busheri kugura inyamurebe igufa cyangwa urebe inyama nkuko nanje ro ndebiroti nkare buunyara mba nkeneye wa wundi ufite akabiri kagira gutya wa wundi inyoni ufite za nyashi sibyo uri yasese yo mpamvu namukatiye urabona nakongera ngiye kumuto mwanya wanje ariko bagiye barebera kuri dumba bakareba umubiri ukuntu uje gaceka ukuntu bo watose none se yarundi muntu wigeze unkurura nka ndumba ugira ngo nata dumba wanje ndagukumbuye aho uri hose uriya muntu yanyishye mu bwonko uriya muntu yanyitse ubuzima uriya muntu rwose kuba niyo ndi kureba ifoto ye gutya rwose ndi nirangirizaho nago nakubesha ndatwarwa rwose n'umutima wanjye ugapfuka ndakubwiza ukuri ntago mba ntuje ndi kureba noneho ka video ke nabuze n'umunsi n'umwe byuze twazavugana byuze kuri video record nabuze n'umunsi n'umwe uri kumva yandikira akambwira uti muhungu wanjye uri he duhuje ryari ntegura ubukwe shabupfe mwiteguye urumva atari ruhombo urumva atari agahinda ujye ukaza ubona abantu bari kunira iseseme ngo baje bamvunerera amavingo bari kunkunda baragakundwa kaza n'imisi kuvuga amagusa ko bizanarangira ahubwo nzanye imisumari bakayifukamaho ige uriya waza afukamishura igihumbi kugira ngo mubabarire imbabazi zanjye ziva kure ntago ntinkeneye ng'imbeba ziza zinkwamaho insibika ziza zinyikundishwaho ziza zisize utuvuta kugira ngo bikunde zike ndaziyamye ntago nzikeneye so no kuvuga ngo ngewe ijambo nabwira uriya mugore wamfukamiye ashaka urukundo nasubiza amerwe mu isako sibyo kandi kindi ngewe ntago njya nkundana n'isibika kandi ngewe bariya nabagore ngewe nkundana n'abagabo bagenzi banje ibyo byo rwose byibagirwe sinize kuzahuza nawe ntibibaho urikumva kirika nandangira musaza rwose nkamumena akabonaho byashoboka namwe urukundo bigashoboka ikindi kintu nabwira igewe azapfa ntacyo yimariye ikindi nabwira ige nubwo twabanye bwari uburyo bwo kwisayidira arabizi ko nari nkundanye na dumba bwari uburyo bwo kugira ngo mufashe urikumva nawe amfashe twe kwicwa n'ubushuhe bivaho tumarana irungu birarangira atangira kumfata nabi bizama agasuzuguro atangira kwishyira nkene kizirikwa kugenda kurura nkaho wagira ngo njyewe ndi imfungwa yampambirije matora yaranyirukanye mwese muri abibirebye rwose nagiye ndi no guseka rwose nanabyishimiye nako nasize mu gitabo igihe kizakubwira nimba yarabonye rero abahuye nabo nta kintu bamumarira mu buriri akaba yibutse ko ari njyewe wari ufite icyo mumariye ubu nyine amvire mu buzima byararangiye ntawe ngo nize guhura nawe ikindi kintu nabwira abadukurikiye muri akanya kuri Keza TV show
baba banenga bamvuga ubusa abane mwe mwa murimo munkira ni seseme mane mwa murimo munkina kumubyimba inama mungira muzabanze muzigire namwe mubashe gutangakira kubagaho banyice kubagore banyu muzigire inama yo kwitaho mwe bubganyu mwebwe mu mwarananiwe no kwitaho mukaza kwita kuri ngewe ahubwo muzaje mundangira udusore tutunyarwanda tugezweho dukeneye gufuburwa ntupfubure ntume numwe natwe twambare papa ngo nzamba kugira akazi noneho ni business oya hari abantu bakwifuza bakuvuga nabi kandi ushoboye unarenze rwose unashobotse nge ntago ni muri bene twa dusore twirongoza intoki n'amavide na karoti wapi genda teye ndi smart I'm very smart ari ntago ubona ko nkese urasa neza rwose ntawe sibaza umbyitsi hanyuma rero reka dusoreze hano ikiganiro ngira ngo mwumvishije ko byagenze ntago imbozi zayigeze zagenze neza gusa rwambaye neza hagataho so thank you so much byakugoye kwicara mbanirinda ko byazaza bihurudutse bintunguye bikaza ngo pap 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 rwose gifata byo kwicara neza ngomba kwicara neza ese ukunambaye pampa ndebye nabi byashunguruka kandi yicaye nabi byahita bimanuka amafaranga nkora se ako n'amafaranga yanabuze ahubwo muzaje mundebera mukabyaramwe mufate nimero zanje pe 0786 273 71 mujye mu mar rwose n'igihumbi cya pampa na kote gise sibyo nibindi rwose byarakaze byarakomeye rwose mutabare wo kabyaramwe eh muzaje mumfashanya akazi karabuze narakubiswe ariko harabonegereje minda kumfasha bazava mu bigo bya hanze munsuhuriza n'abanyamerika bose ndabakunda cyane n'abi Burundi mbibutsa ko nkiri satani kawe sinawe nagiye kandi nkiri umutinganyi ruharwa nk'uko mwabibonye uti ruharwa kabuhariwe mbese eh sawa reka tugushimire wakoze cyane kuganira natwe reka dusubize mu sasa mu kiganiro.